twongeye kubasuhuza shuti bavandimwe mu wamudukurikiye. Nanone izi ni za nkuru zacu zakagaruka dusanga kuri icano. Uyu munsi rero turi buze kwibanda ku mugani wa Bakame n'Utuyongwe. Bakame twagereranya nka wa muturage witwa Filipo, naho turatuyongwe two tukatugereranya nka ba baturage babanga Filipo bamuzira urunuka. Kera habayeho umugabo witwaga Filipo, abayeho neza atuye mu ishyamba ndetse akarya ibiryo byawo. Uwo mugabo yarabayeho neza ku buryo nta muntu yabangamiraga kandi ntagire n'ikintu yangiza. Gusa abisi murabazi niko babaye bazira umuntu wimereye neza, batangiye guhwihwisa amagambo bamuziza uko abayeho, uko amerewe kandi nta n'ikintu yabakoshereje. Ibintu byakomeje kugera ku rundi rwego ku buryo n'igihe Filipo yari ari kwitemberera azambura mukoro zirigwa ziri kujujura zivuga ubusa, wagira amagambo birigwa bari kuvuga bayapimisha ku biro, agatangira bakamusebya ati dodo dore icyo kibuno, dore ukuntu rubyibushye nk'urudatekereza, dore kicya kintu uyo mwibonye numva nakikayaho, isi kigariyo habuntu rungana kuriya rubyibushye. Rubanda bakomeza kujujura babwira nabi Filipo bamuziza uko abayeho n'uko amerewe n'uko Imana yamuremye ndetse n'ibyarangiriye aho ngaho, ahubwo bafata amabuye batangira gutera rwose, batangira gutera Filipo. Uko iminsi yagendaga yicuma, noneho Filipo yabonaga ko bya bintu byagiye bigafata indi ntera ku buryo bwose b'abaturage bamwangaga, bagendaga bagafata inshuti ze zose yakundaga, zimwe bakazihemukira izindi bakazica nabi bakoresheje amabuye. Ibyo byababaje Filipo kugeza n'ubwo yafashe umwanzuro ababaye cyane avuga ko agiye guhangana na ba bandi bose birigwa bajujura bavuga ubusa, bakirigwa bamumenyera ngo ntacyo ashoboye cyangwa bakamuziza uko ari. Ibyo byatumye Filipo afata iya mbere ubundi ajya mu ishyamba ategaho imitego igiye itandukanye, amera nk'akabutura ari kugwana na haduye. Ibyo birangiye nk'ibisanzwe, ba baturage biyemeje kugenda kuri wa mugabo Filipo, baza mu gitondo cya kare noneho baje kumusenya, baje kumubwira n'akari murore. Gusa icyo batari bazi nuko bari bari gukina n'umugabo udasanzwe. Icyo gihe Filipo akimara kubibona ko bamuteye, ubundi yahise aza mu giti hejuru mu gashuri shuri, ubundi agumamo afata umuheto we n'umwambi, naho twatujya amagambo two twari turi kugenda hasi ariko tutazi ikiri hejuru. Ubundi Filipo abibonye afata umwambi n'umuheto, ubundi ahita apima umugozi ufashe umushibuka wa mbere kubw'amahirwe make yuhita ukubita umugabo wari uri hagati witwaga Kanyoni. Ako kagabo karatumetse kajya kugwa mu majyepfo y'iryo shyamba bari bari aho bose barumigwa. Filipo yakomeje kwihanangiriza abo baturage abereka ko ibyo bakora bwose ko atari byo, ndetse akomeza kubihanangiriza ababwira ko uwo bakeka ko ari we atari ko ari. Ku bw'iyo mpamvu akaba yaranatabaye umugabo witwa Nyabyenda igihe yari amaze ari gutaruka imitego myinshi, ariko finali nyuma na nyuma agiye kugwa mu mutego wa nyuma, ubundi Filipo baramutabaye, yerekana rwose ko ashoboye, yerekana ko ari umunyabwenge kubaruta, ndetse rwose ko nawe abishatse yakavunira mu mavi ariko akaba kagiriye impuhwe n'ikindi gihe ntikazongere kumumenyera. Guhera ubwo Filipo yatangiye kubahwa, amahoro arahinda kuri Filipo n'inshuti ze, ndetse ku bw'iyo mpamvu yari yarafashe Nyabyenda wa wundi wamuhemukiraga buri gihe, ubundi amukoramo igikinisho kizajya kimushimisha igihe ashaka guseka. Dore igihe yari yarahereye nawe amuhohotera, none nawe aramwishyuye. Yewe inabi yitugu. Inkuru yacu irangira batubwira ko atari byiza kwiri gusebya mugenzi wawe, umubwira amagambo atari meza kuri we, kuko bishobora kuzakugendekera nk'uyu mugabo witwa Nyabyenda. Kazamanikwa kamera nk'akadege. So nanone iyi ni intego yacu itugezeho zino nkuru. Bibutsa gukora subscribe, like, share ni comment mu gihe ubonye video nziza, ubundi dukomeze kubana.